tubahaye ikaze kuri channel ya Isange Digital, mukore subscribe, mugumye mudukurikirane. Murabizi tubagezaho video za buri munsi zibereka uburyo mwakora ibintu bitandukanye, ariko uyu munsi aho tugiye kubasobanurira urubuga YouTube uburyo rukora. Ku bantu benshi ntabwo muzi uburyo YouTube ikora, hari ushobora kuba ashaka gutangira gukoresha YouTube agakora channel ye, hari usanzwe ufite channel ye ariko mu by'ukuri atazi YouTube ikora gute. YouTube yashinzwe n'abasore batatu cyangwa se abagabo batatu, harimo bita Jawed Karim, hakabamo Steve Chen n'uwita Chad Hari. Icyo gihe bayiranshinga ku mugaragaro bwa mbere yari ku itariki 14 z'ukwa kabiri 2025, babikorera aho bita California, ari naho ifite icyicaro ubu ngubu. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatandatu Google yaguze YouTube, iyigura kuri miliyari imwe y'amadolari na miliyoni 650. Urumva ni hejuru ya miliyari imwe n'igice z'amadolari. Kugeza ubu umwaka ushize muri 2019 Google yagaragaje ko YouTube ifite agaciro ka miliyari 15 z'amadolari. Ndatangira nkwereka ubusanzwe uburyo creating a channel. Iyo usanzwe ufite account ya Gmail ya Google, ni email ya Google, uba wemerewe cyangwa se ufite channel by default, ufite channel ihuye n'iyo account yawe ya Google. Ariko nimba ushaka gukora channel ivuga ku bintu runaka, bisaba ko mbere na mbere wowe ubanza gutekerezwa, uvuga ati ngiye gukora iki n'iki, ese ndeke bizagaragara wenda mu mazina yanjye nimba warakoze ya email ihuye n'amazina yawe. So ikintu cya mbere nshobora guhita ntangira nkwerekaho, urabona nk'urugero channel yacu ni Isange Digital, twabonye rishobora kujyana n'ibyo dushaka kubagezaho. Ya kuko intego yacu ni ukubasangiza byinshi ikoranabuhanga. So ndatangira nkwereka uburyo ushobora gukastomizinga channel yawe. Nk'urugero nk'uko ubibona hano, izi ni channel zitandukanye mfite zihuye na za account zanjye z'ama email, ariko ushobora gukora n'izindi nyine nyinshi. Nk'urugero nkoresheje ino ihuye n'amazina yanjye, nshaka gukora indi channel, ndaza nkaza kuri settings ya YouTube channel yanjye. Iyo umaze kujya kuri ya channel, kuri ya settings, hari ahantu bakwereka ngo channel status, cyangwa se ukadinga cyangwa ukamanaginga imwe cyangwa andi machannel ufite. Nk'urugero hano ninza kuri add cyangwa se manage your channel, urabona nk'uko nabibabwiye, nyuma ya channel ya default y'amazina yanjye hariho izindi channel zirenga zigera muri eshatu. Nshobora guhita nkora iyindi, nshobora guhita nkora iyindi channel nkayiha izina runaka. Nshobora kuvuga ni wenda ni channel ijyanye wenda ni reka mbyite ko ari music. Nshobora kuvuga ati wenda turayita Isange Music, ni creating ya channel ya hano. Urategereza iminota mikeya, urabona ko channel yamaze kuba created. Noneho hano barambwira ko nshobora guhita ntangira ngashyiraho video, nshobora gucustomizinga cyangwa se nkajya kuri YouTube Studio, ariho ubu ngubu umuntu asigaye akora byinshi bijyanye na channel, kuyimanaginga, gukora ibintu bitandukanye. Urabona ko kubera ko nari ndi kuri ya channel nari maze gukora aka kanya Isange Music, ntabwo banyerekaga buto ya subscribe kubera ko ni channel yanjye. Ahubwo ikintu berekanaga ni ugucustomizinga channel ndetse no kujya kuri YouTube Studio ya ya channel. Ariko kubera ko nswitchinze nkajya ku yindi, noneho banyeretse uburyo nshobora gukora subscribe. Ubundi ukora subscribe iyo ushaka kugira ngo ujye ukomeza ukurikirana amavideo atandukanye ya ya channel. Byaba na ngombwa iyo ukeneye kujya ubakurikirana cyane kugira ngo utagira ikigucika, wemeza yuko uzajya ubona notification. Ni ukuvuga iyo umaze gukanda kuri ya nzogera, mu gihe Isange Music nibaramuka baprodinze indirimbo, njye nzahita mbona notification ko hari indirimbo nshya yabo bashyizeho, noneho njye kuyireba. So reka dusubire kuri ya channel yacu. Tukimara gusubira kuri ya channel, urano baratwereka ya channel yacu. Nk'uko nabikubwiraga, iyo channel yawe ari yo uriho,
hano ntabwo ubona uburyo bwo gukora subscribe cyangwa ibindi, ahubwo ubona bino kuko nibyo ntabwo wakwi subscribing ngira kuri channel yawe. Hari icyo bita creator studio ni nacyo kintu ndibuza kwibandaho kuko utazi kwikoresha urumva ntabwo wamenya ese channel yanjye iri gukora gute, ibi n'ibi ndabigenza gute. So ndumva ari nacyo gikurikiyeho. Ibindi ni ibijyanye na channel yawe, ururimi ukunze kuyikoreshamo, location, aho uherereye, ama settings, your data in YouTube nyine data zawe ziri kuri YouTube nyine, ibintu nk'ibyo. Hariho na dark theme, iyi theme ushobora kuyihindura nyine ukavatirekanya igire dark ya YouTube yawe ibe yijimye. Ubu ni uburyo nyine nakurikomendingaho nimba ukunze nko gukoresha YouTube nijoro, kuko nibyo byiza nyine byagufasha nyine mu kurinda amaso yawe. Ukigera kuri Creator Studio barabanza bakakwereka ese video iheruka gushyiraho ni iyihe, ese iri guperforminga gute. Nk'urugero bakurikije ama views igenda ibona, imaze kugera ku mwanya wa munani nyine muri video icumi zigenda zibona ama views menshi. Ari hano bagenda bakwereka ese imaze kubona ama views menshi muri izo zose ni iyihe, bakakwereka views runaka ibifite, bakakwerekaho abantu bagiye bakirikinga nyine kugira ngo barebe ya video, bakakwereka n'aba average nyine ni nka muri moyenne y'iminota abantu bayireba. Ushobora kureba comments ziriho hano baranyereka ko ari ebyiri. Ushobora no kujya gutracking analytics nyine no kureba in performance yayo muri rusange, kubera ko hano baba babivuze mu ncamake. Hano barakwereka nyine channel analytics ariko nyine mu buryo bw'incamake. Hano bakubwiraga kureba ya analytics ya video yawe iheruka, ariko hano ni channel yose muri rusange. Bano banyereka bamwe mu basubscribers banjye. So nyuma y'aho ngaho twari tukiri kuri dashboard ya YouTube Studio, tugiye kuri videos. Kuri videos naho bakwerekera ama video atandukanye waragiye ushyiraho, ariho ugenda ubona ama views yazo, amatariki byagiriyeho, ese ni bande bemerewe kubibona, biri public cyangwa. Nk'urugero hano hari unlisted, hari ukuntu ushyiraho video ariko udashaka ko uwo ari we wese ayibona, ahubwo ukaba avuga ati reka ngire unlisted ino video ijya irebwa n'umuntu nahaye link. Public ni video ishobora kubonwa n'umuntu uwo ari we wese. Hakabaho n'izo bita private, iyo ugize private ni we wenyine uba wemerewe kuyibona, nta wundi muntu. Niyo namuha link yanjye akajya kureba ya video ntabwo wemerewe kuyibona, ahita umwereka yuko nyine atemerewe kuyibona. Nyuma ya playlist harimo analytics, aho ushobora kureba noneho YouTube channel yanjye ihagaze gute, irakora gute. Hano baranyereka YouTube channel yanjye ama views mu minsi 28 imaze kugira views 582 ziyongeraho, ni ukuvuga hiyongereho igihe cy'amasaha agera muri 22. Hazaho aba subscribers 15. Hano hariho comments, aho ushobora kuza ukareba comments zitandukanye zigenda ziza kuri videos zawe. Aya ni ama comments nyine agenda azaho. Hariho subtitles ni ukuvuga ni igihe video yawe ushobora kuyiha subtitles, mu gihe amagambo uvuga amagambo akajya yiyandika, cyangwa se mu gihe harimo ikintu runaka hasi akajya yiyandika amagambo. Ushobora kuba ndi kuvuga ikinyarwanda hasi bikaba ngombwa ko nkoreshaho subtitles z'icyongereza. Ni muri ubu buryo nyine, ni hano ushobora kubirebera, kuko ushobora kuza hano ukajya ku editinga video yawe nyine ukabikora ukazadinga. Monetization, kuri monetization rero hano niho naho ndashaka kubasobanurira monetization bwa buryo bwo gukorera amafaranga kuri YouTube. Ibintu bya mbere bisabwa ni ukuba nibura mu mezi 12 ya channel yawe yagize icyo bita public watch hours zingana n'ibihumbi 400, kandi ukagira subscribers 1000. So reka dukomeze. Settings yo ni ibisanzwe, numva nari nazivuzeho.
ariko reka nzisubireho. Hano barakwereka kuri ya YouTube channel yawe, barakubaza ese default units ni currency nyine, amafaranga ukoresha nyine kuri channel yawe ni ayahe? Ni amadolari. Ibijyanye na channel information za channel yawe, hari gushyiramo ama keywords. Ese abantu bazajya bambona ari uko banditsemo gute? Nshobora kuvuga wenda niba andikamo Rwanda bazambone, niba andikamo Kigali Rwanda Kigali bazambone, ibintu nk'ibyo. Igihugu uherereyemo, hano upload defaults ni ukuvuga mu gihe na uploading the video. Impamvu bino ubishyiramo ari ubwo ubikora kubera ko nk'urugero hano ndamamazamo andi mavideo, nderekana website yacu ushobora kudusangaho, nderekana imbuga nkoranyambaga, ndabwira abantu gusubscribinga bitanabujije yuko nshobora kubirekeraho mu gihe ndi kuyaprodinga nyine, nkaba nashyiraho ibindi bintu, nkandikaho ibindi byose nshaka bisobanuro ya video. Hariho ngarutse hano kuri upload, ariho ngiye kwerekana none ese ya video ngiye gushyiraho izabonwa nande. Nca kuyishyira kuri public, uwari wese akaba yemerewe kuyibona. Nshobora kuyigira private, akaba ni njye nyine wemerewe kuyibona, cyangwa se unlisted, uwo mpaye link wese akaba yayibona. Tukiri hano kuri YouTube Studio, nshobora guhita nkwereka ese ni gute umuntu yakuuploadinga video. Iyo ugiye kuuploadinga rero ni gutyo bigenza, ugahitamo kuri computer yawe niyo hari indirimbo cyangwa se video runaka nshaka kuuploadinga. Mbibutsa ko nanone YouTube ijyaho amavideo gusa, ntabwo washyiraho ibindi bitari amavideo, kandi ukirinda kuuploadinga video undi muntu uwo ari we wese yaba yarashyizeho. Urugero hano nari ndi kwereka uburyo ufata ya video ukemeza igatangira kuyaplodinga, ntago ndi buyishyireho, ino ntago ari video yanjye, nagira ngo mbibereke. Kora subscribe, ukande like, usharinge video yacu kugira ngo n'abandi bose bashaka kumenya uburyo YouTube channel zimanajingwa n'uburyo YouTube ikora muri rusange babibone, babimenye, bibagereho. Uraba uduteye inkunga ikomeye cyane, urakoze. Jya ukomeza dukurikirane, tugumya tuguhe video nyinshi zitandukanye zigufasha kunguka ubumenyi wifuza kunguka. Urakoze cyane.